tubayeho mu buzima bwinshi bw'ikinyoma. Titiri iravuga ngo kubohoka byuzuye ukuri n'ikinyoma. Ubundi si yazaniye abantu ibinyoma bitatu uyu munsi bagenderamo batanabitekereza. Ikinyoma cya mbere si yazanye ni ikinyoma cya siyansi. Wabaza umuganga wakagombye kukubwira ukuri nawe ntako azi. Ikinyoma cya kabiri ni ikinyoma cya bantu b'Imana. Sinzi niba iki gihe mwarabonye igisobanuro cyo guhabwa umunsi umwe gusa wo kubaho. Umunsi umwe gusa wo kubaho. Hari ibintu nabonye muri iyi minsi, ndavuga ngo niba umuntu atize ntabwo azigira mu ijuru, nta nubwo azigira mu gituro. Abahanga abakomeye n'aboroheje aho Imana yabashyize ku kigero kimwe, baricara baratuza amasaha 24 kuri 24. Ari ntawe uvuga ngo noneho ndi hejuru ya kanaka reka njye kumukandagira n'ibindi byose. Imana yarakoze cyane, tuyihe icyubahiro. Buri gihe niko Imana nyine duhereza amasomo. Hari umugabo umwe w'umukire w'umunyamafaranga cyane mu Bwongereza, amaze ngo gufatwa na coronavirus, kuko yari yaramaze igihe kinini cyane ashakisha amafaranga, ibindi byose abishyira ku ruhande, icyo yari akeneye ni amafaranga. Muri za 65 gutya niyo yari afite, nibwo yari atangiye kuyasarura, kuyabona nyine yicaye azi ko ngo agiye kuyarya, ngo icyorezo kiramufata. Umuntu rero wanditse ako kantu ngo yinginze abaganga ngo niki mwakora, ngo nubwo byansaba umutungo wanjye kugira ngo nibura mbone umunsi umwe wo kuruhuka, wo kubaho neza, kubera ko indi yabayeho yashyize ibindi ku ruhande ashaka amafaranga. Abaganga baramubwira ngo nta muti nta rukingo, nta muti nta rukingo. Ngo atuke umuganga umwe amumerera nabi, niwe wari wabishyize kuri poste, avuga nyine isomo yize mu buzima ko atizeraga Imana, none ahisemo kuyizera. Aramutuka mu maziki ko dutanga imisoro kugira ngo mwige mugire ubuhanga buza kudufasha mu maziki. Uko yakomeje gutongana niko ari kurwana n'umwuka. Umwuka ntawe afite, yapfuye atongana. Umuganga guhera uwo munsi ahita ajya gushaka chaplain we, ni pasiteri w'inshuti yanjye muri paruwasi imwe mu Bwongereza. Hanyuma icyo kintu kimubera ubuhamya buremereye. Hari inyigisho rero natangiye numvise muri iki gihe Imana imishuriye umwaka usoza, numvise ngize inyota. Najyaga nsoma Bibiliya buri mwaka nkayirangiza, hanyuma numva ngize inyota, noneho ndavuga nti ngiye kuyirangiza inshuro 2 cyangwa 3. Hanyuma igihe korona yasanye nigiye kujyamo, nari maze kuyirangiza ubwa mbere, korona igiyemo njye bimpaye akazi. Impakazi uyu madamu wanjye nabo mu rugo tubona akanya ko gusenga kadasanzwe no kubana n'Imana. Tubona akanya ko kuganira ibintu byinshi. Hanyuma ikintu cyamviriyemo kidasanzwe nuko kugeza uyu munsi nisanze Bibiliya ngiye kuyirangiza ubwa 5.
guhera mu kwa gatatu kugeza mu kwa gatanu nayisomye inshuro ebyiri. Nararyamaga nkabyuka, tumaze kunywa icyayi nkajya muri Bibiliya nkasoma ibindi bitabo, ndasoma. Imana iranyigishije. Nagerageje kuvugana n'abakristo bo muri paruwase yiwanjye n'abandi bamwe, ugasanga umuntu aheruka ibya Bibiliya mbere ya korona, atariko nkurikirana rya teraniro ryo ku cyumweru ryo ku Isango Star, niryo bakurikirana. Imana yaravuze ngo buretse noneho mbaho ikiruhuko, abari bafite impamvu bampereza bazishyire hasi, noneho ndebe icyo bazambwira. Mugabo, mukobwa, musore, mukobwa, mugore, nta rundi rwitwazo dufite rw'uko Imana itaduhaye igihe cyo kubana. Imana ishimwe cyane. Turimo turiga rero inyigisho ivuga ngo kubohoka byuzuye. Kubohoka byuzuye. Hanyuma byose bishingiye mu gusobanukirwa ukuri n'ikinyoma. Titiri iravuga ngo kubohoka byuzuye, ukuri n'ikinyoma. Twasomye ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Nkunda kongeraho Yohana wera, kuko aba ari abantu bo kwigiraho ibintu bidasanzwe. Nubwo baciye mu byo turi gucamo uyu munsi, ariko hari legacy cyangwa ikintu kidasanzwe tubakuraho gituma uyu munsi dushobora guhagarara. Mbere yuko twinjira mu cyorezo, usibye ko numvise no mu cyorezo ko hari abantu bagiye bafata akanya ko kwiruka kuzenguruka bajya gushaka iyo bajya kubohokera n'ibindi, ariko niyo yari teme. Abantu babunga mu idini rimwe bajya muri indi, bava muri rimwe bajya muri indi. Hariya hari pastori uzi gusenga cyane, hariya hari pastori uzi kugira ute, babunga bazenguruka ku ijambo rimwe rivuga ngo kubohoka, ngo kubohora ibyawe bakunyaze n'ibindi byose. Turabizi uko izo nyigisho zivuga, ariko se mu by'ukuri kubohoka kuzuye ni ukuhe? Kandi tugomba kugushakira kuri nde? Kandi tugomba kugushaka gute? Hano Yesu mu gice cya 8 twabonye guhera ku murongo wa 31, twumvise ko Yesu yabwiraga abayuda bakoze iki? Bamwemeye. Ntabwo arimo kubwira abantu batamuzi, kuko haruguru tuhabona inkuru y'umugore wari wafashwe asambana, bamuzanira Yesu bashaka kugira ngo bamufatire muri rya jambo cyangwa bya bindi avuga. Bazana umutego uremereye, kuko nyine ni abacurabwenge. Abantu bazi gucura ubwenge nk'ubwo bw'ubutiriganya biragoranye kugira ngo bafate umwanya w'ijambo ry'Imana, kubera ko ijambo ry'Imana ntabwo rigira ibyo bintu. Noneho hari umurongo turi busome, nibura uri bugire icyerekezo duhereza ku byo bari bo. 8:8 ngo yongera kunama yandika hasi, nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega. Basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza kuheruka, hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Abantu
mu by'ukuri bazanye uyu mugore ni abahanga, ni intyoza, bazi amategeko, ariko urugero bayaziho ntabwo rushobora kubasobanurira icyaha icyo ari cyo, ku buryo byari byoroshye kubwira abandi ngo mufite ibyaha, ariko bo ntibamenye ko babifite. Yesu rero ababwiye ngo muri mwe none udafite icyaha ari umutera ibuye, ngo icyo bakoze cya mbere, bishoboka ko hasi yandika, nakomeze gusoma za komanteri, iyandika hari uburyo bw'amarenga bakoreshaga muri icyo gihe, ku buryo umuntu ashobora kwandika amagambo y'impine, buri wese agasoma akabona icyo arimo kubwirwa. Bishoboka ko ari byo bintu babonye amaze kwandika, barangije bataraturondoye yabibonye. Ubwo rero yabibonye, nta wundi tugomba guhisha, reka twibwirize tugende. Hanyuma Yesu arangije arahindukira, kandi intambara ntabwo zirashira, batsinzwe ku cya mbere, bagiye ku cya kabiri. Arangije ahitamo kubasobanurira umucyo w'isi uwo ari wo. Arabibwira, kubabwira bikurura intambara nanone. Arangije abasubiriramo ati ikintu kimwe kizabica ni uko mutumva kandi mukazapfana ibyaha byanyu. Arangije araberura ati igihe kimwe kizagera muzanshaka ntimumbone kandi mupfane ibyaha byanyu, kubera ko aho njya ntabwo mushobora kuhagera. Kuko ibyo ari kuvuga bo batabyumva, ibyaha babyumva mu yindi shusho cyangwa babihaye andi mazina. Barangije bo baragira batese agiye kwiyahurara, ubanza agiye kwiyahura. Hepfo rero niho noneho ababwira, murumva, abakagombye kuba batega amatwi bamaze gutsindwa, hasigaye bake, babandi noneho bemeye ibyo avuga. Arangije arabahindukirira, arababwira ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri, ngo hanyuma muzamenya ukuri, kandi uko kuri niko kuzababatura. Twabayeho mu buzima bwinshi bw'ikinyoma. Ikinyoma inshuro nyinshi Satani azakambika isura y'ibyo tubamo buri munsi, rimwe na rimwe akaduhagarika mu ijambo hano, ukumva abantu barimo bararivuga, barimo bararigoreka, barimo baravuga ibyo bashaka, ariko umuntu utarabayemo bikoroha cyane kumva icyo kinyoma. Urebye ni nacyo kintu isi yicayeho. Ubundi isi yazaniye abantu ibinyoma bitatu uyu munsi bagenderamo batanabitekereza. Ikinyoma cya mbere isi yazanye ni ikinyoma cya siyansi. Siyansi mu ruhande rumwe yakagombye kuba nziza, kubera ko ari impano y'Imana, ni nayo nshingano Imana yasigiye umuntu kugira ngo atunganye ibyo mu isi byose abikorere, ari byo twakwita kuvumbura n'ibindi. Ariko uko umuntu agenda avumbura acarenjinga Imana yerekana ko idahari, niko ikinyoma kigenda kigwira kurutaho. Iki cyorezo gitangira haje confusion, ikintu kidasanzwe. Bati ni virusi yavuye muri Amerika, bati ni virusi y'inshinwa, bati ni meze, ibintu byinshi biraza. Wabaza umuganga wakagombye kukubwira ukuri, nawe ntako azi.
bishoboka ko n'ukuri kwabyo gufitwe n'abantu bamwe, agatsiko k'abantu bamwe tutazi kariyo, kandi kemeza abantu ngo ubwo nyine iterambere n'ibindi byaje, muhumure tuzakora akazi kose turagashoboye. Muri siyansi harimo ikintu cyitwa automatism, kuvuga ngo ibintu byose bizikora. Burya siyansi ituzanira umwuka w'ubunebwe. Abantu b'abavumbuzi ba kera baravumbuye ibintu byinshi. Uyu munsi abantu bagenda babikora ibyo twita kwakituwariza, gushaka nyine guhera kuri bya bindi bakoze, nta gishya kidasanzwe. Ni bya bindi bakoze bagenda bagura kubera ko bakoze ibyitwa za software n'ibindi, bakagenda bakabishyiramo bikazana ibindi, ati kanaka yavumbuye byahe. Kera umuntu yajyaga mu murima guhera mu gitondo kugeza nimugoroba, agahinga agataha, yagera mu rugo kuko yakoresheje ubwenge, bwa bwenge bwakoze bidasanzwe, najya kuryama arabyuka yatekereje, umubiri urimo urakora, bya bintu by'ibirwara nta hantu biri bupfe guturuka. Hanyuma ingorane tugenda duhura nazo niziye, ni uko ibintu biva hariya bikagenda bikafekitinga n'uburyo abantu babana n'Imana mu ijambo ryayo. Gusoma Bibiliya, haje za YouTube n'ibindi, umuntu arakurikira mu gitondo areba inyigisho, nimugoroba areba inyigisho, nta mwanya yigeze agira wo kwinjiramo ngo akore valuation. Ibije byose arabimira gutyo. Biratangaje ko usanga rimwe na rimwe natwe abanyamadini ibyo bintu usanga ari byo twashyigikiye, kabwira abantu n'ibyo nyine. Ubwo ntabwo ndi guca intege ibintu bya online n'ibindi, ariko mwitonde, umwuka w'ubunebwe uzanira abantu kurimbuka. Umwuka w'ubunebwe ugendana n'ubujiji, ugendana n'iki? N'ubujiji. Kandi yose yaravuze ngo abantu banjye bapfuye bishwe no kutagira ute, no kutamenya. Nibaza ngo muri iyi minsi tubonye ukuri kwinshi twakagombye guhereza agaciro. Ikinyoma cya kabiri ni ikinyoma cya politike. Bimaze kumenyererwa i Burayi ho ko hariya ho nyine umuntu ubeshya ntago baba bakivuga ngo wowe uri umubeshya, baramubwira ngo gusigaye uvuga nk'umunyapolitike. Umuntu umwe yigeze kwigira mugenzi, what? ngo nyine ngo turabizi niko bigenda. Ugiye hirya none ukareba ibinyoma biba byihishe mu bintu abantu bamwe bahabwa, wakumirwa. Nahoze numva umudokiteri umwe w'umuhanga rwose, numva w'igitangaza, avuga ati ibi bintu, ariko ibi bintu, ati ibi bintu byakorewe muri laboratoire, arimo arabivuga ati rekashwe da, ati ni ibinyoma. Ni umudokiteri w'umuhanga. Mukanya undi nawe w'umuhanga aramuvuguruza ati turabizi iyo byaturutse, ati ni mu matungo n'ibindi byose. Urafata iki ureka iki? Umuntu kugira ngo nyine yereka abantu ko ari umutegetsi udasanzwe, agomba kubereka rimwe bibiri bitatu, nzakora ibi n'ibi, ukagira ngo ni Imana ivuye mu ijuru. Noneho umuntu utarakurikiranye neza ijambo ry'Imana ngo aribemo, biroroshye kugira ngo agwe mu mutego, akora ibintu bizamugiraho ingaruka ubuziraherezo.
izina ryawe rikangirika, wari umuntu wo mu rusengero. Iki kintu rero na mbere yuko tujya muri korona hari ahantu nigeze kukigisha, ndavuga nti Imana ihereza abantu umugisha mu rusengero, ari abana b'abapasitori, abana b'abakozi b'Imana, kuko iwabo basenze bakoreye Imana, Imana ikabaha umugisha, bakazamuka mu nzego bakazijyamo, bagera muri izo nzego bikarangira ya mana bayisize hahandi yari iri hariya hejuru, bakagenda ari ntayo bari kumwe nayo, bakabahereza ikinyoma. Aricyo gihe uzasanga nyine hafashwe imyanzuro rimwe na rimwe itari iy'Imana, itanavuga iby'Imana, yewe rimwe na rimwe atanari ineza y'abantu. Imana idufashe cyane. Ubu uyu munsi wagusaka muri wowe yasanga urimo ugendana n'ikihe kinyoma. Kinyoma cya gatatu ni ikinyoma cyitwa idini, kandi ibi binyoma mu gice cya 17 n'icya 18 cy'ibyahishuwe usanga ari byo biziteranya, hanyuma aba ari byo bizanira abantu kurimbuka, bishukashuka abantu. Maze gukizwa, urumva njye nakijijwe mva mu Gisilamu. Maze gukizwa, ibintu bimwe bidasanzwe numvaga ntegereje mu murimo w'Imana, mu bakristo, kwari uko nyine bagiye kunyakira, bakagira nyine ndi hanze nabonaga ari abantu beza cyane. Mu Gisilamu nabonaga abakristo hano ukuntu bari kuririmba, njyewe nkareba intambara tuba dufite mu Gisilamu ziremereye, ziba zeruye. Umukristo yareba mu Gisilamu atabasilamu bo babana neza, barakundana. Umusilamu atabakristo bo barakundana. Ye baba we, ikinyoma cy'idini. None njyewe icyiza hose narahabaye. Maze gukizwa, abaje kunyigisha bwa mbere ntawambwiye Yesu, nta n'uwaje kunsanga ngo ambwire Yesu. Igihe nari ikirara, igihe nari mu maderede, igihe nari umusitari, igihe nari umucuruzi w'itabi ry'urumogi, nta waje kunsanga, barantinyaga. Kubera ko nari intyoza, twashoboraga guhatana no muri Bibiliya bukira. Yesu amaze kunyifatira, babaraje. Nari narasengewe n'abangirikani, atabangirikani, atubye mu bangirikani, atabangirikani ni kimwe n'abasilamu, ntaho ugiye nta naho uvuye. Ati imibatizo yabo, ati masengesho yabo, ati nta n'umwuka wera bagira. Murimo muranyumvira? Umuntu uje kubwira umuntu rwose mushya uri kujya mu gakiza, nta Yesu yambwiye idini. Undi nawe ati akaba ari kwavuye, hakaba haje umudivaniste, ati ati abantu batubahiriza isabato aturabajya. Buri wese ari gushaka kurekira cya kintu cy'ikihebe bari bazi, rekiritoma bashaka n'iyi dini si ya Yesu. Noneho ngira n'ikindi kibazo, ngezemo imbere mu bangirikani ndi kugira wakora akantu, ati wowe wishe angirikanisme, ati ibyo uri gukora ntabwo ariko abangirikani tubigenza. Nyuma y'aho igihe nabyigiye nsanga nabyo sinabyo bita angirikanisme, nsanga nabyo byari ibyo batekereza n'ibyo biremeye. Idini ni ijambo rikomoka mu kirimi cy'Ikimezopotamiya bivuga ngo inzira. Abasilamu bo bahisemo kureka ngo idini, banze kwishushanya, hari bahitamo kureka ngo idini. Ikinyoma cy'idini rirakubwira ngo ngwino dufite ibyo tuguhereza,
rimwe na rimwe wageramo ugatinda kubona iyanzira ikugeza kukuzana muri wakagombye kuba kuzana mu idini. Tukaba dufite ibintu bimwe byasetinze hariya nikiriye idini. Icyambere rigira amategeko, ni ntukure 1 2 3. Abafarisayo mu idini ryabo bari barafashe amategeko y'Imana. Abantu bitwa ba scribe, abanditsi, akazi bakoraga karako gufata amategeko y'Imana bakareba uburyo bashaka mwandi mategeko mboneza mu bantu. Ariko noneho uko bayakoraga byari nk'uburyo bwo gufata abantu ukabashyiramo agashundura hariya, kuko Yesu yaravuze ngo batanga ayo mategeko ariko bo badashoboye kuyagenderaho. Imana irimo iraduhamagarira mu gihe kigiye kuza kugira ngo tubeho mu buzima bubohotse, kubera ko twamenye ukuri kuva mu ijambo ry'Imana. Iyi niyo periyode tugiyemo. Hari umusamariyakazi wigeze kubyirata mu gice ni icyakane, harabyirata atese ati ko dufite sogokuruza wacu, havuga nyine aho yabafukuriye iriba, ubundi hitwaga Beth, inzu eri y'Imana. Arimo arabyirata ati bazaga gusengera hano. Yesu aramwitegereza aramureba, mwajyaga kuhasengera se mwahindutse wiki? Mwajyaga kuhasengera se abahanuzi ntimwabishe? Mwajyaga kuhasengera se ibyaha byanyu ntimubyikoreye? Yewe igihe kirageze kugira ngo abasenga Data bamusenge mu kuri no mu mwuka. Mu kuri, Yohana igice cya 17 umurongo wa 7 yanditse iby'isengesho Yesu yasengeye abigishwa arimo gusenga mu minsi ye ya nyuma. Aravuga ngo ubereshe ijambo ryawe, ubereshe ukuri. Ukuri ni ijambo ryawe. Haleluya. Ni ukuvuga ngo kwezwa kose no gutunganywa kose n'ukuri kose n'ibiri mu isi byose Imana yarabifashe ibizingira mo hano. Hari umuntu umwe wigeze kumbwira atariko ati abantu bagiye kwiga teologiya, ati ni ukwiga Bibiliya, yabisuzuguye yabigize intuzi. Umunsi umwe ntanga ikiganiro cyo muri Bibiliya, dusohotse atuzi ko ibintu wavuze ari ntadu n'ijambo nta na rimwe numvise. None se kuri umuhanga biriya ko ari ibya teologiya n'ibindi. Hano harimo ubuganga, harimo amategeko. By the way, abitwa abanyamategeko origine bo bakubwira ko ariyo ava mu Kiyahudi. Mo hano harimo ibintu biremereye. Imana byose yarabifashe. Iravuga ngo kugira ngo umuntu abe yuzuye akwiriye kubeshwaho n'iri jambo. Iri jambo rero ry'ubwaryo rifata urugendo rutoroshye. Uru rugendo rero ngiye kuruvugaho akantu gato hanyuma ansoze, kuko ari inyigisho ndimo gutanga nazifashe zose nzishyira hamwe, maze igihe ntanga kuri izo za social media nyine, hanyuma ubwo abandi niho bazabikurikirira. Ibice Yesu yagendanaga nabyo koko byari byinjiye mu rugendo, ndetse n'abigishwa ubwabo bari binjiye mu rugendo. Ariko hano twumvise ngo
ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Abigishwa banjye nyakuri, ibyo biravuga ngo hari kategori, ni urugendo, ariko kuba umwigishwa nyakuri hari ibindi biba byabanje. Dutangirana no kwemera. Abemeye Yesu ruguru arabwira bamwemeye. Kuba umwemera mu Cyongereza bakoresha ijambo rivuga ngo he is religious, ni umwemera. Abaziramu bo bakoresha ngo abemera Mana. Umuntu wese iyo ari religious inshuro nyinshi akurikira ibintu kubera ko byashyizweho, uko byashyizweho ntarengaho, arabyemera. Dufite iyo dusezeranya abageni bamwe barasubiza ngo mwemeye ntyo, mwemeye uko mubivuze. Hari abantu benshi rero babaho muri ubwo buzima. Yesu koko yavuze ibintu bumva ari byiza biraryoshye, baramwemera. Arabibona ko bamwemeye, amaze kubona ko bamwemeye ababwira ikindi gikurikiraho. Arababwira ati noneho rero nimuguma, ijambo hano bakoresheje ry'ikigereki rivuga ikintu ubana nacyo ubuziraherezo. Murimo murabyumva? Rivuga gufata ikintu ukakigendana nacyo, wagwa ukegukana nacyo, wahura n'umuntu akakikwaka ukanga, ukagendana nacyo ubuziraherezo. Ni ijambo bakoreshaga bashatse kurigereranya n'ubuzima. Ni ukuvuga ngo muzagira ubuzima bw'iteka ari uko mubaye muri iri jambo. Noneho icyo gihe nibwo muzaba abigishwa banjye nyakuri. Ibyo biravuga ngo hari urundi rugero bakwiriye kugeraho. Nyuma y'umwemera haza umwigishwa. Haleluya. Umwigishwa ni wa wundi koko wumvise, nk'uko tubibona hari abemeye nyine bazi ibya Yesu babizi, hanyuma hari abandi bahisemo kuvuga ngo reka tuve muri cya gikundi cy'aba bantu koko babyumvise, hanyuma bakajya mu cyiciro cyo kumukurikira, ari bo bigishwa. Nyuma baje guhinduka intumwa. Nabo urwo rugendo barimo ruragoranye. Ibyo Yesu ari kuvuga byose biracyababereye inshoberamahanga. Bari mu ishuri, ariko icyakora bateye intambwe. Haleluya. Barimo bariga, barikubita hasi bakeguka, ariko kubera ko noneho bahisemo, murabona ku munota wa nyuma yari cyatiye baba we, ati noneho mundebere, ati mwanze kugumana nanjye nibura n'akanya gato. Ntako bafite, kubera ko ibyo yavugaga babandi bumvaga ibindi. Baracyafite ibintu bifunze, biracyari imigani. Ziko hari abantu benshi bacyumvana ibintu by'Imana bikiri imigani. Hari na bamwe bavuga ati noneho byabaye amayobera matagatifu. Biba amayobera matagatifu koko kubera ko ukiri mu rugendo, ariko uba winjiye mu rugendo rwo guhishurirwa. Imana ishimwe cyane. Noneho aba nibo babandi dusanga mu kigero kirimo na Yuda. Yuda nawe uzi ko yari umwigishwa. Yuda nawe yari umwigishwa. Ariko ni umwigishwa urimo yateye intambwe ava mu bemeye agendana na Yesu, azi ko koko hari umuntu udasanzwe kandi ibyo avuga ari bizima. Ariko urumva ntabwo umuntu yabaho gutyo rwose. Yohana yaravuze ngo rimwe yigeze gutakataka, atariko kubera iki bamumennyeho aya mavuta yose yari kugura imibyizi 100 y'umukozi. Ati abakene
Yohana terakashwe da, nuko yari umujura, ako bashyiragamo agasora agashyira ku ruhande, ariko nawe niki ni umwigishwa. Niyo mpamvu yavuze ngo muraboneye ariko si mwese. Icyanyuma rero ni abigishwa nyakuri, abigishwa bamaze kuba tested, bahuye na bwa buzima nyine buremereye, akigisha inyigisho ziremereye, bakiruka bakagenda, bagera hirya Petero ati ariko ye baba we twakuvaho tukajya he ko twumva ari wowe ufite ibintu bifatika rwose. Nta kindi rero kitubeshaho atari cyo ukuri kose dukeneye tuzagusanga mu ijambo ry'Imana. Isi ifite ibinyoma, turabyumvikanaho, isi yuzuye ibinyoma. Inkuru musoma kuri za social media n'izindi, hawuri uwaziguredinze aziha inuzi ibyiciro, aravuga ngo ukuri kurimo ngo ni 2%. Uwanditse inkuru arashyiramo amarangamutima ye n'ibindi, uyisoma yifate nk'ukuri. Ibyo tubona bibera mu butegetsi n'ahandi henshi, ukuri nabyo yabihaye 2%. Avuga ngo nibura harimo bya 7,000 biri hariya. Hanyuma siyanse twirukangira nayo ubwayo yiburiye ibisubizo, nayo ubwayo yakoze iki? Yiburiye ibisubizo. Dore ko niyo ibihe bikomereye iraexpose, yishyira ku karubanda ikayishyira hanze. Nyamara ukoze siyanse y'Imana yamuhaye bwa bwenge bukura abantu mu cyaha, kuko ari bwo bubata bafite. Uyu muntu aho azaba hose ngo azaba nka cya giti cyeze ku mugezi, haleluya, gihora gitoshye. Iyo korona yaje ntabwo agwa. Turabizi abantu benshi bamaze kubivamo kubera korona ejo bundi, ntabwo bakibona aho bajya mu rusengero hahandi nyine mu idini ho bamenyereye kubishyira, byagiye ku karubanda. Birababaje kubona koko no mu gihe cya korona bakubwira ngo nibwo Bralirwa yacuruje cyane. Murumva bidatangaje? Gune Mana yo kwishyura biriya bintu njye narabyumvise ndavuga ni karabaye none. Noneho bakakubwira ngo mu gihe cya korona nibwo abakobwa batewe inda babaye benshi, bazikuragaho ubundi, kubabaga mu magoya bazikuraga. Satani azi gukoresha amayeri, utari muri Yesu ashobora kumuhimbira ngo abagabo bamwe bagendaga bazenguruka ngo n'agafuka mu ibutu y'imodoka, ngo ngiye gusura umurwayi. Ngiye gusura umurwayi, akavara akajya hariya, yagiye kuryamana na kariya gakobwa. Ngiye gusura umurwayi, yagiye guca, ngo barafashwe barafatwa karahava. Yewe umva, noneho ngo n'abapastori, ejo bundi ndimo nkora ikiganiro, turi mu kiganiro nari kumwe na PS muri Minaroke na Mufti, hanyuma na Archevêque w'Abagatolika, ubwo hari bamwe bakibonye. Dusohotse hanze, PS yarambwiye ati reka nkubwire, ati sinzi niba tuzajya tuvuga ibiki, ati ariko hari bimwe duhitamo kuvuga ngo tureke tubireke. Ati buno dufite abapastori barenga 20 cases zabo ziri hariya, bari kuregwa ko basambanije abana. Abo ubwo nabo zizwe. Murumva ibintu bidatangaje? Satani yaradufashe amanika ati noneho muze murebe. Kubera ko mu idini twishayishaga, yambaye ubusa, ibereye aho ntayihari.
noneho umuntu agomba kubana n'Imana mu rugo rwe we n'umuryango. Ye baba we, Imana idufasha. Nimuba ukuri kuzababatura, kandi muzaba mubatuwe by'ukuri. Kubaturwa by'ukuri hirya yaravuze ngo umwana niwe uzababatura. Ubika umutwe wawe. Ubika umutwe wawe, tugiye gusenga. Koko turacyari muri iki gihe kitoroshye, ibintu byaragiye, bimwe byamanutse hasi byasubiye inyuma, ibyari bituboshye ubuzima byagaragaye ko ari ubusa. None Imana irimo iratubwira ngo wambabariye ukaza, njye nkakubohora ibyo byose. Umviriza umutima wawe, umviriza umutima wawe, wigarukemo, hanyuma nurangiza wongere wegurire Imana ubuzima bwawe. Urabizi ko iki gihe mu by'ukuri cyaguteye umwuma udasanzwe, kandi Imana irimo irashaka ko hari igihe abantu beguka noneho bakababo rwose. Tugiye gusenga. Ushobora kuzamura ikiganza cyawe tukagusengera niba wumva uyu munsi hari igice kimwe utari wageraho cyo kubana n'Imana. Bishoboka ko ukiri umwemera, ukireba idini n'imihango n'ibindi, ukaba utaragera ku kigero cyo kuba umwigishwa. Bishoboka ko wamaze kuba umwigishwa, ariko buri munsi ukaba uhora wikubitaguye hasi, wagiye hariya. Turashaka gusenga. Ntabwo babandi bose nibagushyiraho ngo ibiganza bishyushye n'ibindi aribo bazagira icyo bakora mu buzima bwawe. Kubohoka kuri muri wowe kuko wemeye. Niwemera urabohoka. Zamura ikiganza cyawe, tugiye kugusengera. Ntacyo nzanye mu ntoki kibasha. Wazamura ikiganza cyawe tugafatanya gusenga. Uyu ni wo munsi wawe, ntabwo uzategereza undi, kubera ko amahirwe y'Imana aza muri amverope. Ufata umunsi umwe, hanyuma byose ukabyakira uwo munsi. Tugiye kugusengera kugira ngo guhera uyu munsi ugendere mu kuri, uhunge ikinyoma, hanyuma ibyo bitume ugendera mu mudendezo ubohotse rwose, ari nta na kimwe kikuzitiye. Mwakoze abamanitse ibiganza, Yesu abaha umugisha. Haguruka wowe aho uri, wihagarariraho, kuko turi mu bihe tutari buvuge ngo ngwino hano ujye imbere. We wazamuye ikiganza, hagarara ku maguru yawe, hanyuma dufatanye gusenga. Yesu abaha umugisha, Yesu abaha umugisha. Mwe murimo muhaguruka, Yesu abaha umugisha, Yesu abaha umugisha. Mwakoze cyane, Yesu abaha umugisha, Yesu abaha umugisha. Wapfiriyeho niwonja niringira, dore namba y'ubusa. Ndakwinginze unyambike, sinabasha kwigana.
utarakiriye Yesu mu buzima bwawe, ngiye kuvuga aya magambo hanyuma nawe usubiremo kugira ngo umwakire uyu munsi. Washifuti mube mugabanisheho n'amajwi ari hasi. Uwe utari wakira Yesu, ngiye kuvuga amagambo usubiremo nawe uyu munsi umuhamagare mu buzima bwawe. Shoboka ko wari warashakishije ahandi ujya kubikorera, ariko uyu munsi akaba ari bw'Imana iguhaye iryo rembo. Vuga ngo Mwami Yesu, ndagushimye ko wamfiriye ku musaraba kandi wazize ibyaha byanjye. Ndakwakiriye mu buzima bwanjye, untegeke, umbohore, ngendere mu kuri. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo, unsibe mu gitabo cy'urupfu. Nguhaye ubuzima bwanjye kugira ngo ubwigarurire. Natuye agakiza kawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka tubasengere mwese, dukomere Imana amashyi cyane. Mwami Imana yacu, turaguhimbaje. Abisirayeli bageze igihe cy'umwuma batakibona i Yerusalemu kuko hari harasenyutse. Hanyuma ngo bakajya bibuka gusa, bakibuka ngo bakegura inanga zabo, rimwe na rimwe bakanabashinyagurira, ariko warabasigiye urwibutso rwiza, indirimbo za Zaburi. Mwami, bakongera kubura amaso yabo bakayahanga wowe. Mwami, twagende kirimo kiragenda gitambuka. Mwami Nyiringabo, reka buri muntu wese wateye intambwe yo kwigira juru uyu munsi, kiganza cyawe kimukoreho bundi bushya, yumve gukorwaho nawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka umwuma ushire, suka amazi y'ubugingo mu izina rya Yesu Kristo. Reka byaha byagiye bizenguruka muri ibi bihe, kubera ko abantu bari barabuze umwanya wo guhura nawe, bagafatwa Satani akababesha. Mwami, ubasubizemo imbaraga, ubahanagura uboza, ubatunganye mu izina rya Yesu. Kandi reka kubw'imbabazi zawe ubugingo bushya bwongere busukwe mu itorero ryawe. Ongera udusukire umwuka wera, dusukire imbaraga zawe zidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Reka imirimo yawe ikoreke Yesu, reka imirimo yawe ikoreke hagati muri twe, kugira ngo dusobanukirwe ukuri kandi abe ariko tugenderamo, kugira ngo nuzagaruka uzasange tukwiteguye. Mwami, no paruwasi uyiha umugisha ubuyobozi bwaho, mirimo yose bakora Mwami uyiha umugisha rwose. Reka buri muntu wese uteraniramo hano yumve presence yawe, yumve gukora kwawe, yumve ubwiza bwawe mu izina rya Yesu. Reka imirimo yawe ikomeze ikoreke muri byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Yesu abahe umugisha.